nibyo bandoze ariko bandoga nyine ari ukuzingama gusa bandoga kuzinga kurwara bisanzwe nyine ibintu bikanyonka ukabona umubiri uri kumushiraho tu mbese ari ahoro aha yenga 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 mbese ari kimungwa amaraso Yes, reka ngushimire wowe ukurikiye Yawe TV y'uno mwanya tuba turimo tubagezaho ibiganiro byiza birimo bihungura ibitekerezo birimo iby'insana mitima birimo bya biganiro mukunda muri benshi birimo imyidagaduro amakuru agezweho hirya no hino ku isi nshimira abantu bakomeje kudukurikira bari mu ntara zose z'igihugu cy'u Rwanda n'abari hanze yacyo abaturanyi bacu abari mu Burundi abari Kongo abantu badukurikirana n'abaherereye hanze ya Afrika ndavuga abari muri leta zunze ubumwe za Amerika abari Burayi Asia n'ahandi mwese ndabashimiye mbahaye ikaze rero mu kiganiro uyu munsi kuri kamera za Yawe TV ngirango mbona turi kumwe n'umutumirwa ariko nakubwira ngo ngiye kuri mikoro ni Ismail niyitanga ngirango rero umutumirwa turi kumwe nawe muramubona se wundi wisona afite imyaka ingahe ubuzima bwe buhagaze gute ah afite imyaka 21 aba mfite ikibazo cy'uburwayi bw'amaguru yamugaye mu matako ariko bijya gutangira byatangiye kera nyiri umwana muto narwo afite imyaka 8 ako mu kurwara byatangiye ari amarozi kuko barandoze bisanzwe maze kundoga mara umwaka ndyamye abo bantu barakuroze isi bakurongeye he bya byaranyinze gutaha wabubizi sinamenye ukuntu bandoze gusa icyonzi ahubwo aho nari inuye aho nabaga mu Mutara muri Nyagatare niho nabaga mbere n'ibyo byose byabereye narozwe bisanzwe hari uburyo iyo uvuze kurogwa bisanzwe hari umuhito mvuye kwenda baba barabiguhaye mu byo kurya ese byaba byaranyuze mu byo kurya cyangwa n'ubundi buryo ibihuterano ibihuterano ariko bandoga nyine ari ukuzingama gusa bandoga kuzinga kurwara bisanzwe nyine ibintu bikanyonka mbese nyine ntugakure ni hari ku buryo bandoze ni ukuroga umuntu umubiri ukabona umubiri uri kumushiraho tu mbese ari ahoro aha yenga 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 mbese ari kimungwa amaraso hanyuma ni ryari biragorana kubwira umuntu ko wasobanukiwe ko yari amarozi ni ryari mwaje kumenya ko muvumbura ko noneho bya bintu byaba ari amarozi ese mwamwe aragiye kwa muganga hasanzwe byagenze bite duhereza inkuru irambuye neza ibyo bintu babyohereza nyine ndwara nangira gutyo kurwara urumva twagiye mu bitaro bisanzwe ubundi mu rugo papa n'umupasiteri ayo ni itoro ry'abaruteri niryo akoreramo ariko urumva abapasiteri n'amarozi ntabwo ajya babyemera mbere ntabwo babyemeraga ariko mbere urumva nanjye kurwara natangiye kujya kwa muganga bisanzwe njya mu bitaro bisanzwe bame bitaro kuko Nyagatare nahabaye umwaka mu bitaro bya Nyagatare nahabaye umwaka abantu ndwaye gusa nta ndwara babona tu nta ndwara barabuze indwara bageraho baransezerera njya mu rugo ngeze mu rugo nanone bikomeje kwanga baramfata mu rugo rwahita bamfata banyohereza banjyana ikibanza hano i Kigali shashika naho narahabaye mu imyaka 2 ako nabwo nta ndwara ihari ariko bikiri amarozi n'ubundi babura indwara ngeze aho ngaho mu rugo kiga hano kwa muganga baransezerera baravuga ati rero umwana twabuze indwara natahaje mu rugo cya mu rugo ariko nyine mu rugo babona na mubiri uri kugenda ushiraho nyenga mbabara mu bintu nk'ibyo ngira mu rugo ndibuka mu bintu nibuka higeze kuza umumama ni umushuti wa mama wanjye niwe waje abwira mama arambwira ati ariko uno mwana ushobora kuba baramuruzi urumva ubwo nari maze imyaka itatu kuko nshakana habaye imyaka 2 ngo nimaze imyaka 3 nuko araza aravuga ati umwana ushobora kuba baramuruzi
nyine nkurugo banga kubyemera avuga ati reka reka ariko gusa mama we abishidikanya bikemanga abikemanga ariko waterura ngo bigaragarize papa aterura arangije ravuga ati ati kuko wasanga kuko baramurozi gusa ni story nyine ngira ni iryambiye ni ibyo baganaga nange ni story nanga story yanereraga ambwira nyine uko byagiye bigenda tagenda avuga ati arambwira ati rero hari umuganga nzi ubugande wakinyarwanda umuntu namwita wakinyarwanda uvura nyina marozi ubwo ubwo ni umuganga wa gakondo n'umuvuzi umuvuzi gakondo w'ibugande nta mujyana waza umwana tukamujyana bakamuvura cyo gihe baramfashe na papa nabyo yarazi kuko ni mama niwe wamvurije ku giti cye atarabibwiye papa kuko twaragiye turabura murabura turabura mu rugo mama nyine barabura tu ariko papa yarazi aho mwagiye papa nabyo yarazi kuko papa pimye amarozi nabwo yabyemeraga muzima ntibwari bugoye kuri iyo ngingo oya mama yarafite amafaranga mama amafaranga yarayafite nta kintu yasabaga papa amafaranga yarahari bafite nibintu pe mu rugo ibyo byari bihari urumva afata icyemezo ati nge kuvuza umwana eh ariko si yamubwira kuko na mama na sogokuru ubyara mama ni pasteur byari bigoranye eh byari mbese umuntu yabwiye ko anjyanye mu kinyarwanda ari musaza w'umwe ari musaza w'umwe mbese bakundana niwe wayubwiye we nakana bwaramubwira ati nugira umuntu ubwira urumva ubwo bafata icyemezo bajya mu buvuzi bwa gakondo kandi tuzimeza ko bibiliya cyangwa se abapasteri bayifata nka isipuri satanike aha nuko tugera ndibuka twagiye twacyo mu mpaka no ku mpaka babanje kwanga ba mama ararira nyine aratakamba sa imbabazi baremera njyayo njye mara y'amezi ane baramvura ndagaruka nzangira mu rugo ngeze mu rugo tangira kugenda banyondora buhoro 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 ariko nyine haraje mu dushoke mu maguru kuno mu maguru nameze neza mu matako amatako yasumbanye mu kuno ko hari amafoto mfite ari nubwo bwa mbere kuno nari meze nubwo wahita ubibona amatako yari yarasumbanye amafoto ukumwe gusa nago meze nka gutya kuko byo nkuko mbona gutya amaguru ubu ngubu arafatanye ko nari meze nkaho nandarajemo gutya amaguru yaragagaye meze kuno amafoto ne yabikwereka hariya meze amaguru yari yaragagaye mu kuno urumva noneho nagenda mu mayasha nkananirwa nkababara ukananirwa utaratera ni nkaba ariko niko nyine amaguru yari yarasumbanye gusa uko ndi kwarajemo imbere natandarajemo kubona nuko mu rugo barangije baravuga ati rero n'ubundi hajemo iki kibazo cy'uburwayi umeze gutya gusa papa nta kintu na kimwe cy'uburwayi cyo kuvuga mu buryo navuzwe ntacyo yarazi nuko hageze igihe papa aravuga ati rero reka dushaka uburyo tumuvuza none mbwira ibugande mwaragiye mu marayo igihe kingana twagiye tumara amezi atanu mara amezi atanu ubwo rero mu kugaruka rero umugore we yarabuze akaburana n'umwana ibyo bintu se papa ibyo ibyo ngibyo n'ikindi papa ntabwo yakunda kuba mu rugo nawe n'ubundi yaragendaga twera akazi akaza rimwe na rimwe gutyo gusa kuri fone baravuganaga ariko we namubwire ibyo ahugiyemo akamubwira ati nzaza kuko mama yari afite amafaranga ye biri aho ngaho nyine noneho n'ubundi abana bo mu rugo bandi tuvukana bamwe bari abanyeshuri bamwe batangiye gukuramo kandi ikindi uwo ngo musaza yari yasize abwiye aba mu rugo urumva nta kibazo cyari gihari cyo mu rugo yaje ubwo yaje kumubwira rero uko byagenze kugira ngo aze kwemera ndashaka kumenya ahantu intandaro yatumye papa we yumva yuko nawe noneho bahaguruka bakavuza kandi ari pasteur ntabwo ari ku bw'ubwo burwayi bwa mbere ni kuri ubu bwa kabiri ni ku bwa kabiri ubwa mbere ntabwo yabyemeraga ubwa kuko ubundi story umuntu wandoze ni nk'umufamiye ameze nk'aho ari famiye kuko yakuranye na mama bose ari abakobwa mbese bariganye bose bariganye muri kirasi buri umwe mbese atahana n'ubukwe n'undi yamwabamariye n'undi gutyo mbese ni abantu baziranye inshuti magara n'ikindi uwo mugore umugabo we nawe ni pasiteri yakoranaga na papa bakora mu itorero rimwe urumva rero ubwo urumva uwo mugore kandi n'ikindi twari duturanye inzuki nk'uko aha turi
nkano hirya nta kintu se bapfuye byibuza wigeze wapi nacyo nakimwe gusa ibintu ahantu bamvujuga kabiri niho bavuze ngo nishye ariko ko papa mwitorera yateraga imbere atera imbere umugabo nyine bivuga ngo adatera imbere ngo simbizi bavuga ngo nishye kuko ikindi mama nawe yaratangiye kwiga ubuganga umugore nawe yarayize ubuganga ariko nyine byarahagaze sibunze uko byagenze mbese iyo ni story yabo nago nabimenye byo ndivyo gusa niko nabyumvishije uratwihangana nyine hano twa dushaka kugira ngo tumenye ukuri kuzuye ese byagiye bigenda bite abantu basobanukirwe bareke gutekereza abantu hari umuntu ushobora kuba afite sahizi ari umubyeyi cyangwa se ari umukozi w'Imana umwana akabona ararwaye akamujyana kwa muganga akazarinda gera ha mupira hatavuje arimo gutinya kujya kuvuza mu bavuzi ba gakondo wenda avuga ati izi ndwara n'ubwo zimeze gucya reka mbyihorere Imana ntibyemeye nk'ibyo niyo mpamvu tuba tugira ngo tu inkuru tuyivibuze buzingo nange rero icyo nicyo cyatumye mera gutya kwa gutinya kwa kutabaza gusa nyine kujya mu buvuzi gakondo ni byiza pe ariko urundi ruhande uri mu mana cyane ntabwo gakwiye kujyamo ubwo rero aho ngaho ikibazo ntabwo kiba ari ukujya mu buvuzi cyane ahubwo ikibazo kiba ari ukujya mu mana cyane akinjiramo cyane ya nabyo nyine biraguhuma ku kibazo cyawe wagire mu rugo birumvikana abafaransa nabo bagiye bavuga ngo ibibaye byinshi birapfa ubwo abadukurikiye barimo barumva ubutumwa burimo hano hanyuma rero uburwayi bwa mbere burarangiye muragarutse ubwa kabiri ubwa kabiri baramvuje ndakira n'amaguru bangira kwa mugaga barambaga ndakira pe ubu gutya mfite n'uzaho bagiye babaga amatako yombi nda baramvura ndakira maze gukira nangira ishuri mu mwaka wa gatatu cyo mwaka wa gatatu nibwo bongeye baranduka kuko umuntu twe tugituranye nanone barongeye baranduka ariko gusa mama we yaramuzi yari kuhere yaramumenye aho twagiye bari babimubwiye ngo yaramuzi ariko nyine arenzaho ikiciraho ndagacura gutyo nabirenze mwaramutse gutyo kundi yari urwo kurundi ariko papa watabizi noneho ubwo ndwaye ubwa kabiri ko nagiye ku ishuri ari ikigoroba natashye nk'aya masaha nashya amasaha naha mbabara numva mbabara mu matako ntameze neza ubwo watashye hari mu masaha ya saa kumi gutyo saa kumi n'imwe gusa niriwe burya iyo bakoresha ibintu byo nagakunda kuvuga ngo barabikoresha pa bihita kiza gifatiraho ya uba wumva nyine bitangira wumva nk'umuntu afatwa ukuntu amarariya uko ikajya ku zuba se ugeze kumva umubiri utameze neza ni uko byatangiye numva nameze neza gutyo ndataha ariko nameze neza nza mu rugo ndakaraba biraho ya ndaryama ko mu rugo mbwira mama ndamubwira ariko ndumva meze nk'umuntu urwaye ati ryama birakira ati nukomeza uze nkujyane kwa muganga waguha imiti utangira gutyo buracya nshaka kujya gukaraba ngiye ku ishuri numva wapi numva nangiye kugenda mbabara muri kuno kuguru mo hano mu matako bigenda byangaga gutyo bisoza rero ndyamiye kimwe ariko ubu noneho ibyo yari yoherereje byo byari hatari byarutaga ni habe n'ibya mbere nari ndi umwana nararibwaga sinanabimenya ariko byo ubu ngubu byari hatari kuko nararibwaga cyane ariko mve ngo cyane kubera ko n'undi bari baranambaza urumva rero kukohereza ibintu mu bikomere n'ubundi utari watari wagakomera neza byari hatari ndaribwa cyane ariko cyane ubwo rero mu rugo nubwo baje nabone kujyana mu kinyarwanda noneho papa kuko papa yakunda kusanga mu cyumba akambaza turaribwa gute nkamusobanurira rero hari umusaza w'umushuti we umusaza ni mushuti we niwe waza akamubwira ati ariko timugisha kubera ko aho muri karitsiye banyitaga mugisha buri soni naryo bazi ati mugisha ashobora kuba barongeye kumuruga ati nabwo mbere nabwo ati baramuroza ariko ntimubyemere ati bongeye kumuruga ndabiganiriza mama nyine namubona ati abona ko afite igitekerezo cyo kunjyana tumbwati ngwino nkujyane gusa nyine mama n'ubundi akazi kari karahagaze nta mafaranga gifite urumva ingendo zose yakoze mbese niwe wanyipeveye niwe ibintu byose byangenzeho niwe wabikoze ku giti cye ndwara ubwa mbere nuko noneho ndangije abibwira papa turagenda barangirana baramvura ndakira nyiramaruzi
ariko none bitanye bamvu bwa kabiri nari nasubiye inyuma nyiramaguru yabaye gutyo yabaye gutyo nasubiye inyuma buri none ngenda no kumbaga ebyiri nashobora no kugenda iyi ngingi giye ejo bundi rwose nani imyaka ibiri urumva ngendera kumbaga ebyiri nashobora no gutambuka na mesikariye rekareka sunasuye inyuma buri umve ngo buri umubiri wose none karawufashe wose none kara baragenda baramvura tukoryo byo gutonekara birakira gusa amaguru nyine yasubiye inyuma gutyo ubu ngubu nsigaye meze gutyo ubwo ni ukuvuga ngo byanze bikunze birumvikana ko ubwa kabiri amarozi yaraje noneho nanone afite ubwo yaragarukanye imbaraga zose yarafite imbaraga cyane none se ubwo nk'ababyeyi bawe ugira abavandimwe abantu hirya no hino n'iki kintu bavugaga rero umuvandimwe wo hanze gusa abantu baravuga pe akaza akakubwira akakuvuga ati wenda kana karwaye gutya ukabyumva ariko ukabyirengagiza tukuvuga ngo nago babwirwa na abantu bababwiraga ko narozwe barabwiraga benshi ariko nyine ntibabyumve bitewe n'Imana n'uburyo binjiye mu mana badashaka nyine yesu azabikora bumva ko nyine atari amarozi hanyuma ubu ngubu noneho se ikibazo ubu amarozi yarakize ubu ngubu amarozi yarakize ubu ngubu nyine by'amarozi kuko n'ubundi n'uwabikoraga naramuhunze gusa nyine abavuga ngo nawe uhunga umurozi ahantu hose n'abujyana ahantu bataroga gusa bitewe ko anzi nyiri umwana kujyana n'ubu yitwa ko ubu ngubu mfite agahenge kubera ko nagituranye nawe ubu ngubu ufite agahenge kubera ko nagituranye nawe icyizere kirahari cy'uko bishobora kuba icyizere kirahari ko bishobora rwose kuko mbonye ndamutse hagize icyo Imana ikora navurwa ngakira nkamera neza ntihagire izindi ngaruka nongera kugira ubwo urumva aho ngaho ni story y'ubuzima uko bwagenze ese nkawe wisoni ku myaka 21 mu bandi bana wumva gumeze ute ese abandi bana nta bantu bigeze bakugaragariza amarangamutima yo kukunena cyangwa se ngo ubone abantu nyine bamwe bakurambiwe ko bibaho njyewe njye ntabwo bigeze bimbaho kuvuga ngo wenda ngo abandi baburya njyewe si ukuvuga ati wenda nzi kugira njyewe burya ndi umuntu uzi kubana akenshi n'abantu benshi nabanaga nabo abenshi pe nta n'umuntu wigeze kumva ngo wenda avuga ati mugisha ibiki n'ibiki iki n'iki wapi pe ntago birambaho cyo kuri usibye umunsi umwe usibye hari ahantu nari ngiye meze gutya nkubitana n'umuntu nyine numva mbwiye nawe biri aho ngaho ako nyine ndamureba gusa ngiye kugira icyizere njya nigirira buryo iyo umuntu yabayeho muzima akagira nk'ikibazo wenda nk'iki ngiki mfite bikamuza hakuze ntago ajya ababara buryo umuntu ubabura uzirinde gukomeretsa umuntu wavutse umeze gutyo kuko aramutse afite ikintu hafi byahita birangira no kwiyahura yakita yiyahura ukomeretsa umuntu kuko ngewe ubu ngubu ntabwo wankomeretsa ngo umbwire amagambo mabi reka se wambwira amagambo mabi ngo bigende bite urayambwira nkayumva ariko kugenda wumva nyine ntacyo bintwaye gusa mwumva ko nkomerekeje ariko nyine sindakare murabyumva rero abakunzi ba Yawe TV murabyumva ko gukomeretsa umuntu ugendeye kuri disability afite cyangwa se ubumuga umubonyeho ntabwo ari sawa kubera ko buriya n'abanyarwanda bavuga ngo utazi umwanzi asiga umubiri rero ntabwo ukwiye kuba ufite umubiri we umeze neza nta kintu waratanze kugira ngo umere neza uba ukwiye ahubwo kwibaza cyane ukavuga uti mbese ko ameze kuriya namufashe iki ese njye ndamutse mbaye we byaba bimeze gute ngira ngo noneho ubungubu gahunda yo kuvurwa kwawe ubuzima bwawe muri aka kanya bumeze gute buhagaze gute ubu rero gahunda njye ndimo niyo kwivuza amaguru kuvurwa amaguru nkakira kuvurwa amaguru gakira ariko mu kuvurwa amaguru nkakira hari umushinga wemeye kumfasha umushinga witwa nidoro ufasha abana n'ubumuga umushinga yari nagize amahirwe nkujyamo bemera kumfasha gusa nagiye kwa muganga banca amafaranga miliyoni icumi kwa muganga
umushinga ni doro wemeye kumfasha umi gipapuro cy'umufasha nyine kigaragaza ko ari bagisobanura ngute kigaragaza ko ari nk'abishingizi birumvikana ni doro yagufashe ryari byageze bite n'indi muntu wakuvuganiye kugira ngo ni doro ni mama mama ne wabigiyemo ako nabwo na wajyanwe ajyanwe na mushuti we bemerera kuba bagufasha bagatanga ufasha bwa bwo kumvuza hanyuma ibitaro bibategeka miliyoni 10 ni doro bemeye kumvuza noneho nge njya kwa muganga bameye igipapuro cy'ubufasha kuko bagwe igipapuro cy'ubufasha kitanditseho amafaranga bazatanga kwa muganga niho babagena amafaranga ukumeze rero ngezeho barabikora kwa muganga iririma bavuga ko ari miliyoni 10 kugura kumwe miliyoni 4,900,000 ngira ngo n'ukundi miliyoni 1,900,000 birengaho tugenda turengaho gutyo ndumva nyine byose byuzura miliyoni 10 ke baramereza barabihereza mu rugo turabifotora tubyohereza umushinga umushinga nyine ni utuvuga ati rera amafaranga ni menshi miliyoni 10 ni menshi twe twumvaga wenda ari nka miliyoni 6 kuko dufite abana kuko twari barafite abana bane bandi benda gufasha kibarangije baravuga ati rero mugisha kugira ngo bikunde kireka bye yemeye umwaka utaha kuko twari 2022 mu kwa 12 ubwo nubwo bamaje papuro ngo nge kwa muganga ubwo mu mwaka utaha twari tugiye kwinjira mu yunguye kireka umwaka utaha noneho urwo ravuga ati okay nta kibazo ndataha ubwo umwaka uyu mwaka tugiyemo ni doro baravuga toke tujya kwa muganga ngiye kwa muganga nabwo baravuga ati nabufasha bundi barabona bw'amafaranga baranyuje ati rero kufasha twabona amafaranga miliyoni 10 ntago twazibona atahubwo twabona miliyoni 9 miliyoni 9 nizo twahamugisha nk'ubufasha hanyuma nkamwe nk'ababyeyi mukishakira miliyoni 1 noneho miliyoni 1 babibwiye mu rugo mu rugo bitewe nyine n'ubuzima kuko mu rugo kandi dufite ibintu byinshi kurwara bwa kabiri ibintu byinshi barabigurishije bamvuza birumvikana hagenda amafaranga hagenze ibintu byinshi kandi nabwo n'ibitaro bindi bisanzwe bitwara amafaranga bazi ngo ntago ari amarozi gutyo hanyuma ubwo iyo miliyoni nyine baje kubwira mu rugo baravuga ati rero ati amafaranga ntago twayabona byadusaba kugira ikintu tugurisha rugo kuko mu rugo twari tumaze iminsi twimutse tuje muri Kigali none urangije mu rugo papa aravuga ati rero kuko twari twagushinzwe kugurisha miliyoni 9 avuga ati muri miliyoni 9 reka dukore miliyoni 1 kurumva niyo turi kubura kuri izo miliyoni 9 ugiye kwa muganga atari ko bitewe n'uko ibintu byinshi babigurishije bwa mbere abana benshi tutababwiye kandi bari bakiri bato bakuru bawe reka tubabaze tubagishe inama kubera ko iyo nzu niyo twari dusigaranye yonyine baba arababwira babwiye bumva wapi nyine atangira kuvuga ati wapi nyine hazamo amakimbirane ukuntu ati bya mbere mwarabigurishije abari we bigendaho mushobora no gusanga mugiye kuyitanga ugasanga hazamo gutyo turanone mu kanyama kamuvuza ati bo kongera bakamuroga ati ibyo ngibyo nyine hazamo gutyo ibintu amakimbirane ku bavandimwe gutyo nyine ku mafaranga noneho mutambwira papa bambwira ati rero ibyo byihorere byihorere ngewe ndaza gushaka uburyo bwanjye kuko nakunda kubona ku isimbi nyine bakoresha ubufasha basaba gufasha abantu barabafasha ndavuga ati nanjye reka nibyo ako sindabibwira papa ko aribyo nshaka kujyamo ndavuga ati nanjye nzigera ndashaka uburyo nabona nomero zabo nyine nanjye nkabijyamo nk'umuntu w'umugabo ndabye nyine uyu muntu amaze gukura ngerageze nanjye nkoresha igihe cyanjye kuko nakoze n'ibintu byinshi nagiye no mu macaci akenshi bakagenda bambwira tuzakubwira rero mundi mu macaco bisaba umuntu uhoraho kubera ko ari njye wabyikoreraga njyenyine ngenda nkananirwa bimwe na bimwe singeyo gutyo ngenda ncika intege nyine gutyo bimwe murabyumva rero yitwa Wilson afite ikibazo gikomeye cyane kandi akeneye ubufasha bwanyu we mfasha wumve ko ubufasha bwawe ab'igihumbi ab'1,500 wumve ko ari itafari ryiza rikomeye ugiye gutera ku buzima bwa Wilson iyo miliyoni uramutse uyibonye wakira
ndamutse mbonye miliyoni utuvugana nubwo nava mu kiganiro ejo nkayibona ntaje kwa muga kuko amafaranga umushinga barayafite ari tayari amafaranga arahari y'umushinga umushinga arahari miliyoni 9 ari tayari nahita njye kwa muganga abakunzi ba Yawe TV murabyumva yitwa Isano ni umusore w'imyaka 21 wanyuze mu buzima bubi cyane bigendanye nuko bagiye bamuroga nkuko yabivuze akivuza mu bitaro bitandukanye kugira bataramenya ko ari amarozi nyuma aho bimenye bakagerageza kumuvuza amarozi ariko akaza kugira ikibazo cy'amaguru cyane aho yagize ibibazo bikomeye cyane mu matako ku buryo kugira ngo ahagarare neza yongere kugenda tumubona ari umusore ukomeye ushikamye nk'abandi bose bimusaba miliyoni 10 miliyoni 9 umushinga ni dor urazemera hanyuma arabura miliyoni imwe wowe ufasha wumve ko iki kiganiro kigukoze ku mutima kandi ukabugiye kumufasha ngira ngo nimere turaza kwishyiraho ku buryo ushaka kugira icyo amufasha abibona kandi nubundi bufasha butandukanye abafite nimero zacu mwatuvugisha nta kibazo ubutumwa cyangwa se twebwe turabagabo iyo rero utumwe ubutumwa uhawe ugira gute urabusohoza ngira ngo uramfasha ni nk'ubuhe butumwa wagenera nk'abantu bakuriye mu mana abihaye imana imiryango ibamo abantu basenga cyane bumva yuko amarozi ari siprit satanika abantu bizera bitabaho ibyo bintu Yesu ashobora gukiza umuntu umuntu adashobora kuba yajya kuvuza mu bavuzi gakondo ubutumwa nabaha se gusanga umuntu uri mu mana buryo umuntu uri mu mana abazi ko satana hari kandi akazi ni abazi ko ni imana ihari kandi ari imana satani byose bigira imbaraga gusa sibye ko abantu bavuga ati imana ngiye cyo nabonye imana igira imbaraga ariko na satana agira imbaraga rero hari ukuntu bakuroga burya imana naga igivuga ati ari imana iguhe ikigeragezo ikavuga ati iri banze ryo kuntu kitwaramo urumva peke inanabibona rero ikintu ngiye nakabwiye abantu burya nuzazubona umuntu arwaye ukabona ujyanye kwa muganga yabuze indwara kangahe harwaye kuko hari n'inshuti yanjye byagenze gutyo gusa yaranambabaje nayo byagenze gutyo ariko ngiyewe nari nzi karamaro kuko iyo umuntu ngiye kwa muganga bakabura indwara njye mitamenya karamaruzi ngiye bitewe ko natukuvuga ngo nuguhabuka nanga nukugira ubundi bwa kungiye mitamenya kariyo urumva gusa bo bacyo bakamenye ko nyine niba umuntu bagiye kwa muganga bajyanye umwana kwa muganga akabona buzindwara kabiri gatatu ndagomba kwiye kujya kwitabaza ubundi buryo bo hanyuma abantu ba bacyumva ko bakigira umutima wo kumva yuko umuntu ufite ikibazo kuba bamufasha cyangwa se kuba batanga amafaranga nk'ayo ngayo niba wumva nka famiye ishobora gutana ukavuga bati aya mafaranga bishobora kuba ari ukuyangiza kandi rimwe na rimwe ugasanga arakoreshejwe ntagire n'ikintu atanga kinini cyane gihambaye abo bantu bo bababwira iki abantu mbese bumva yuko igihe habonetse uburyo runaka bwa gakozwe niba bukoreshe ni nk'iki ni nk'ubuhe butumwa bahereza ya nabo si ukuvuga ngo wenda ni ukubyanga mu bundi buryo cyangwa ku wundi mutima ahubwo burya biterwa n'ubuzima baba baraciyemo si ukuvuga ngo ni ukubyanga cyangwa se bitewe n'ukunyanga nangwa se icyo ya ndahubwo barebanza kureba mbere twari dufite iki cyagiye muri ubu buryo urumva ese ubu dusigaranye iki nimukuraho iki ngiki kikajya kuri iki twe turabaho gute urumva ubundi nicyo bareberaho nacyo ni nacyo ndeba nkabona nk'aba tuvukana nkabona ko aricyo bari kureberaho ariko yange nago nabanga tu si kuvuga ngo wenda ni ubugome bankoroya ntabwo ari ubugome ni ibitekerezo byabo kandi ibitekerezo byabo ndabishyigikiye nanjye nubwo ndwaye ndabishyigikiye kuko reka ngo ubwire mu rugo turabana batandatu sibyo urebye ngiye ubundi sitore yange ni ndende cyane kuko urebye ubu ngubu ubuzima butubayemo sibyo ukara none iyo narwara bwo twakabaye turimo biratandukanye cyane biratandukanye bivuze ngo uwo uri murareba ukabona yuko famiye yanyu ishobora kuba yarasubiye inyuma bitewe akenshi bitewe nanjye si ukuvuga ngo ni njyewe urumva ariko buriya nakabyaga nk'aho nyine reka mbyishyireho urabitekereza ukavuga uti koko ahantu ariko kugira ngo abantu babyumve neza umubyeyi n'umwana n'ikintu gikomeye kuko umubyeyi yemera gutakaza ibishoboka byose kugira ngo aramire ubuzima bw'umwana we kandi ubuzima bw'umwana we ni ubuzima bwe
ubutumwa njewe nahereza abadukurikiye cyangwa se naha abakunzi ba Yawe TV ni mugire gute ni mugire umutima wo gufasha wumve yuko iyo ufashije nawe mu bikorwa bya buri munsi ntabwo wabura umuntu gufasha twese rero tubireho gufashanya tureho gukomezanya mu bihe bikomeye bidasanzwe nk'ibi ngibi Wilson gira ngo mbere yuko dusoze ikiganiro tubanje kugushimira ku butwari wagize ukaba utarihebye ngumve ko ibintu giye kurangira aho gukumva yuko hakiri izindi mbaraga hakiri ubundi buryo kumva ugifite icyizere ibyo ni byo mbanje kubigushimira murakoze pe gusa njye n'ubundi kuvuga ngo ikiziranye ndagihorana aho naba n'inshuti zanjye nyinshi zirabizi kuko burya njye ndi umuntu ukunda kuganira kandi ngira n'inshuti nyinshi burya njye umuntu tuvuganye uri nk'ubugira itaba inshuti yanjye nubwo we yarekera kumvugisha ariko njye ngumva nkamuvugisha mpaka anyiyumvishijemo tukaba inshuti murabyumva rero yitwa Wilson afite ikibazo kugira ngo akire amere neza harasabwa miliyoni imwe yewe munyarwanda muturanyi wacu abantu bari mu Burundi cyane abahereye aho muri hose ni mubere intumwa Wilson iki kibazo afite miliyoni imwe rwose nubwo ari amafaranga twumva ko ari menshi ariko igihumbi cyawe ijana ryawe birakeneye kugira ngo Wilson ashikame abo musore nk'abandi atambuke nk'abandi agende nkawe nawe ubuzima bwe yongere kugarura icyizere cy'ubuzima Wilson turagushimiye ku kiganiro tugiranye akoze cyane kandi wumve yuko hari imana imana yatumye ubaho ukaba ugijeje aya magingo iracyahari iracyagushyigikiye ubuzima bwawe buzagenda neza urakoze hanyuma rero nshuti bakunze mwamukurikiye Yawe TV muri kumwe na Ismail Nitanga kuri mikoro gira ngo turabashimiye cyane mukomeze kugira umutima mwiza n'urukundo n'urugwiro byo gufasha kumva yuko ubufasha bwawe ari ingenzi kuri twe n'ingenzi ku bantu bose kandi wewe ukurikira ibiganiro byacu wakora subscribe ugasharinga ku bandi kuri bagenzi bawe hanyuma ibitekerezo byanyu ni nyamibwa turabikeneye cyane mu buzima bwacu bwa buri munsi Wilson yago nubwo twagushimiye ariko wabwira abantu nimero yawe turaza kwishyiraho ku kiganiro ariko noneho babwire aho bagusanga kugira umuntu wifuza kugufasha yagusanga yakubona te undi dusoze ikiganiro okay nabahano mirange ya telefone ni 0783 86 42 subiramo 0783 86 42 cyangwa se 0786 611 81 nabisubiremo 0786 611 81 iyo ni ya mama ariko iyo yindi ya mbere niyo yanjye murakoze rero nshuti bakunze mwakurikiye Yawe TV twizere ko iki kiganiro kibaye gutya ubutaha rwose Wilson uzatubwira ko noneho ubuzima bwagenze neza hamwe n'Imana birashoboka cyane murakoze cyane akoze nawe